ruda iyi miranda rero oya mujye mubwira abantu bisaba kwihambira abona nabonye bitwa ba Pastor Claude ngo nabarayira bari mu matiko se nararangira eme yaravuze se suri yabwiye bari abantu ngo ni umukumbi ngo ni umukumbi ngo ni uyu ngo umwe ni imbwa undi ngo ni imbwa akazi yarabisohoye ariko Claude ngo yagiye kumurega muri RIB Claude ubundi umututse nakago tugahita gutanga muri RIB none se yaramututse nawe aramusubiza arangije ajya kumurega ariko mwabantu mwinjye nkaba ndi umufana wa Claude urashaka Claude ibintu avuga bafite ibimenyetso urashaka ngo esho ngiye ngo uhamagare Claude muri iki gitondo uyu kumuhamagara si ngombwa ahubwo dukeneye kumenya amatiku yabo yarangiye ariko nakubeshye hari umupasiteri nzi w'umumama ejo twe turi kumwe yitwa ni Brigitte uramuzi Bishop yarambwiye ngo umuntu witwa Claude ibintu avuga 99% abafite ibimenyetso na unumva mbere naho nyamurikirana ibiganiro byo kuri YouTube ariko Claude ndamukurikira pe Claude ngo niba avuze ubusa muzakora ikiganiro ngo ati Brian ni umufana wawe ndamufana pe ati buriya niba hari umuntu wakoze ishyano niryo kwiterereza Claude kandi amuzi ati Pastor Mutesi yakoze ishyano kandi Claude na Pastor Mutesi baraziranye ati yamubikiye amabanga menshi ati buriya hari ibintu Claude yavuga umuntu agahita ajya kwiyahura bitari ngombwa kandi koko ati rero Claude yavuga 95% kuri nuza mwamusize nibishaka nibishaka se shaka no nibishaka mwaramujimije we byose ariko ni Claude Claude yakoze iki byose ni Claude arabafite ababafite mu bintu bijyanye na gospel Claude arayoboye amakuru yose aba yazi nta kintu waza umubindikiranya se waze tukamubaza ukuntu ubundi bimeze agahita kubita izabigesera kandi Claude niwe mu ba pasiteri wasabwa ati mwanjye igera mu mwese murakodeshe ko njye ndubatse hariya batuye Nyamata ikibazo nabonye afite abana bakuru babiri umva dore ikibazo nabonye Claude aba bagore arabazi bamwe na bamwe ngo baranasambanyeho na Claude se iye agira amagambo abandi ngo babahaga pasi cyari cyo bitaga kugira gute kuranga nkundishe se umuntu ngo hari wababwiraga ati koro ati bu muntu buriya ngo n'ubu barakora batangana pasi mu Claude rero ngo yabatwaraga ku bagabo Claude ngo akaba niwe uzaraga wowe bakire yetse nkumvishe noneho ngo akareba ngo Brian akamureba kwari kuba gushyira ariko Claude agakunda amatiko ejo yakunda cyane Claude agakunda amatiko kandi noneho uyu munsi ajya hamata umuntu agoye munsi ajya hamatiko arayaga mana wowe urabona Claude arimo aravuga yayaze arangije hari uwitwa nimba ni mama Charlene mama Charlene yamugore we ati kuri kuvuga ngo ntago uri indaya ufite umugabo ariko ni ati kumugabo abo bana oya ati mbere yo kuvuga ngo uri umugore wanjye ngo wamutunga kamere ngo wamutunga kamera yavuga ati wewe ufite inzu ibamo ya etaje urakora reka Brian uwo ni uwo yari yamurangiye ariko umubwira ati undi nawe araza aramutangaza aravuga ati uyu niwe sheri wanjye atuye ni sheri wanjye mu murere imana nta kintu itamaye mandebe ariko wowe wamuhaye se sha ndebo wahaye undi rafiki yako dore uwo yamukubise uyu ni umushyashya shyiramo volume wumve oya ni ukuvuga ngo noyada Claude ubundi arabazi cyane uyu nguyu se niwe ni Claude wari wamuhaye kandi rero Claude bakanamushimira mu ruhame ngo ni ukuri ngo mukozi w'Imana ngo ndagushimira ko wampuje ati warakoze wampaye umuntu kumwaka undi noneho Claude arabazi hari uwavuze ati yarazaga nkamucumbira ubugari ngo namara kumucumbira ubugari ngo nkabona afashe agatelefone ngo nkabona umuntu araje ngo nguhe umuntu
kuko korode yabagaze kuko buri yango yatunze amafaranga ngo yabagaze nabagabo bafite amafaranga korode korode yatunze amafaranga uri yarafite company ikora amasuku nuko muri ubwo bigiye bitanga rero iyo bakoze iyo company yabaye yakoze divorce n'umugore birarangira wa mbere rero aba bagore bagore bafitanye abana umugore wa mbere yego urahundi babana nawe ni umudivorce barihuje ariko nta mwana bafitanye nawe burase ntabwo mwigeze muri mwana rwose oya mudamu waracyabyara rero korode hari ikintu abantu mutazi abanyarwanda arakoze nimba uzi ko umuntu akubikiye ibanga mugumeho wimwanduranyaho kuko nimba mu bantu ugomba kuzajya wubaha n'umuntu ukubikiye ibanga rimwe kuko nimba akubikiye ibanga ejo uragenda uvuga ubusa nabavuge aba bagore korode yabanyuzeho none nimba yaricaye umugore akavuga ati ngiye korode yaranterese ngo akambwira ngo tujye gusambanira ngo mu ruhango ngo angurire ikanzu ngo ayibihumbi ijana ntarambe yabagaze icyo bashaka korode arambwira ati ariko reka nkubaze ko nta gusambanyisha uri umukozi wanjye nari kugusambanya gute ufite umugabo nuko nyine njye wakurangiraga nka gukubita pasi korode rero nyine ni wa mukozi w'imana w'ikijajwa ariko ntari ujya ariko yari dekara ngo nduma nshaka kuba nka jihadi aho eee niko yavuze aravuga ati ubu nzajya nanjye mbaha inkuru meze nka jihadi mu byakiri ubu nitwa jihadi w'umukorode ubu nibyo naze rero ni wa mukozi w'imana urareba buriyani hari igihe uhura n'ikibazo uri umukozi w'imana cyangwa ukagirana amakimbirane n'umukozi w'imana mugenzi wawe cyangwa noneho mwene so ukanga kumuvamo ukavuga uti jya namenye imana korode rero ni wazi we ntari nta kintu bimubwiye uri kumva agira ati ni gute kiri gicucu agira ati gucucucu umugore mutikambira gurira gihari umugabo guzengu gugugu kandi koko wakurikirana njyewe nigeze kuba gusa n'uvubona yuko ari kubarega cyangwa kubareshyera yewe sanga nibyo kuko korode aba afite amakuru ashingiye ku bimenyetso ahita noneho ikikwemeza iyo ari nko mu kiganiro ari kuvuga nk'umuntu ahita avuga ati sasa kugira ngo ngiye mba mvuga inkuru mfite ibimenyetso atereka amamagare kanaka agahita amuhamagara ati arahamagara ashaka ngo harya ati harya uyu muntu usinge byagenze ngo urabyibukara ngo kareza ngo nazanye ngo n'uwitwa joroje tango juliyene ngo nawe ngo acaha afite kandi koko babizi umuntu atinya ni umwe atinya Brigitte kuko niwe nawe aramuzi ariko uriya ngo ni Burijita nawe ngo ntiyoroshye aya ntari birya ariko uyasubiza yego cyangwa aho aroroshye aroroshye ntiyoroshye inde woroshye ngo Burijita si umwagiye hanze yaragarutse umwajyanye umwana kwivuza oya uriya yitwa Eliane wa mu Eliane bamwe bahoraga batukana wa mu Eliane uhumuriza umwe wigeze kuvuga ariko nyagasana imana yerekana umuntu yigeze kuvuga ngo ukiwe ngo ntabwo najya mu badiyasipora ngo ni diyasipora ngo babayeho nabi ngo boza imirambo bakora mu matoyireti bagira bata imana itereka nkwereka ukuntu nkikugezamo umwana umuteza indwara asaba abadiyasipora saba mukorera ubuvugizi yokabyara abona amafaranga yarabuze nayo kugura samu na jiri ngawe nyumvire buretse abagiye mu bubirigi ntiyavuza ngo atashye agumayo bari kuri muri twa tuzi hari igihe imana ugenda rero ngo niko bigenda n'abantu mureke mbabwire ubu rero wimuhuza na witwa Burijita we ntari birya ariko ariko aba bapasiteri banywa n'inzoga kuko hari igihe mbona umuntu ukabona ameze nk'umusinzi ya Burijita ntanywa n'inzoga ariko korode aragasoma wapi eyi uranaga n'inzoga isirimu korode ni ukuri kw'imana uba arivugira ariko ntanywa inzoga aragira ataramvugira umugore we ati umugore wanjye naramushatse ati wowe washakanye n'andi wa mugore we koko atatasiyo agira aricyo agatoki akagahina aba bapasiteri bagiye kubwiriza bakava mu matiku
twaza tukavuga ibyo bavuze bati runaka cyangwa nuko umuzira uwo mubonye ukabuzi ko koroda kubikiye amabanga ukazukirirwa umutuka umuvuga kandi akuzi noneho bageze kuri reyira bahita bavuga asiki ngo wihomye rero ngo ku munya Ethiopia niba bivuze reyira se nuwe waho nduvuga azani mu byumweru ariko ngaratwite abana n'umuzungu n'umuke aya n'umwana w'umwarabu sinoruka se abagabo wese ari we bafitanye abana oya nuwo bagiye kubyarana n'uwundi wa kabiri aho akosha bintu bikoze by'imana biba ari n'ibiraya biba bigigira erega namwe turabizi bakoze b'imana umubiri ni umubiri namwe murashyuha nta bindi ndengejeho twigire kuri ya nkuru ariko mujye mubikora munoze mu buryo bwumvikana cyangwa mwerure sibo FM ushaka gukurikirana kuri 98 n'ibice 7 narimo mbabwira ati ibi bintu bya ambulance ngiye maje kubona abantu barenga babiri hari uwo nigeze gusanga hano muri rompoye uno muhanda uva Kicukiro muri no rompoye izamuka hano kuri Cercle Sportif n'abakomeza mu mujyi n'abajya ku Kinamba nsanga umumotari n'umukobwa yaratwaye bakoze akisida ariko umukobwa yarameze nk'aho agifite umumotari we yari yapfuye yari agifite umwuka kuko ariko ubona ari guterera nyine umutima akuka kanyuma ari umutima uri gukubita mani tukababwira ariko se ntabwo mubona ko umuntu ari gupfa mani umuntu kwa kundi nyine apfa umureba mani ambulance yaje ashize nk'isaha duhagaze iramujyana ntabwo nigeze nongera kumenya amakuru y'uwo mukobwa ariko mani hari igihe umuntu akora agisida ukabona ko umuhaye ubutabazi bw'ibanze yabaho akaba umuntu akongera akagaruka cyane sasa ikibazo twibaza ni ese ni ukubera iki umuturage abonye agisida ibaye adashobora kuba yatanga nimba afite imodoka ngo abe yatanga lifuti bageze wa muntu kwa bavuga ko ashobora kukugwaho ariko akuguyeho bigaragara ko yari yakoze agisida se hari ikibazo waba wumva ko ariwe wamwishe kiba gihari kihe kuko iyo ambulance kugezeho hari ubutabazi bw'ibanze baguha igihe itinze iyo itinze nyine ni ibyo keretse niba bihindura kuko umuntu ubwo hari ugupfuka hari serumu bagushyiraho ntabwo ari ngombwa kugira ngo habe hari serumu cyangwa bafite ibindi bintu bagushyiraho mani hari n'ubwo umuntu nk'abaganga njya mbibona umuntu akaba yakwikubita nko hasi sinzi ukuntu babyita no kumuhaga no kumukora iki hari abamwongerera umwuka ukamwongerera umwuka ariko no guhamagara ambulance izakugeraho mu 45 cyangwa se mu isaha imwe ikibazo yarangije gushyiraho wa muntu wa mugenzi ufite imodoka ye ntago afite ibikoresho byongera umwuka cyangwa se tukamenya ngo buri murenge ufite ambulance imbangukiragutabara ku buryo umuntu ugiriye ikibazo kuri uwo murenge sibyo ashobora guhita akorerwa ubuvuzi ariko atarashyira mu muziko abantu bapfa mu maherere kuko abana mugani bakwiriye kubirebaho ku buryo hari ibitaro biba byegereye umuntu akaba yamugezayo byihuse kandi akagera kwa muganga zibyo ko ambulance yo ariko wowe ntabwo urasanga ahantu habaye agisida narahanyuze cyane none se juru mva bitarabaye umwana narahanyuze cyane n'imbere kandi hakurya ni ibitaro umuntu arapfa ambulance itarahagera kandi ukabona ko abaciye mu myanya y'intoki mwari kumutabara ibi bintu rwose babyigeho ambulance bazifate buri murenge uba ufite ambulance niba na ngombwa ahubwo mugiye muvuga ati buri kagari kagira ambulance ku buryo umuntu ugiriye ikibazo aho ngaho hafi bashobora kubona ukuntu bamutabara kuko uri kubona buriya na ambulance yije igasanga washizemo umwuka ntibagutwara nabo ngo bakurekera ngo polisi akaba ari kwa muganga abantu baje kubona ko bapfa mu bintu bidasobanutse ibyo hari igihe umuntu yagatabaye mbere y'igihe akibona iyo mpanuka ikiba ku buryo yirukankana umuntu kwa muganga rero babikuyeho ariko se jya urumva atari ikibazo ikibazo ariko nta kundi
kuko gusa nanone hakaba ikibazo umuntu wapfiriye mu modoka yanje nanone bitandukanye n'uwapfiriye mu modoka ya ambulance nyine iyo ambulance aya ni amahame nyine baba barashyize ariko nanone ku ruhande nkumva ko kuramira ubuzima bw'umuntu n'ubundi babonye ko ari accident none se njyewe wenda wowe uraje urantwaye uravuze ati uyu muntu wo kugira ngo apfire aha reka musimbukane hano kwa muganga ukamutwara ukanjyana wenda naviriyemo imbere kandi nibapima araza gusanga koko uwo muntu azize accident sibyo se kuko umuntu baramupima none se babumva ko wamwishe gute ofete niyo mpamvu nyine bavuga ngo iyo abantu ba ambulance bahageze izana umuganga ku buryo aragupfuka akagushiraho umuti cyangwa akagushiramo serum niyo mpamvu bakwiye rero ko muturage usanzwe ya none se reka nkubaze ukoreye wenda accident hehera ni imbere y'ibitaro imbere y'ibitaro accident yigeze kubera hano hafi ya cercle kandi haruguru hari centre de sante yo kuba isera none hari kwa nyiranuma haruguru hari CHIK so oya haruguru yaho hari kwa kuri ba muganga wundi hano mu mugi none ari bimusha kufate hano za plateau cyangwa kuri CHIK ni wemerewe oya ni kibazo rero umuntu akareba akasanga bizagenda gute bizafatwa gute nimba umuntu ashobora kuba yagira ubutabaza h'umuntu runaka gusa nyine hajemo ako kantu ko kuvuga ngo aramutse aguye mu modoka yawe akayigwamo ubwo abaturage baraduhamagara kuri 0782823983 batubwire ese mwebwe mubona bikwiye yuko nimba hari umuntu ugize ikibazo cyangwa se accident umuturage ufite imodoka n'ubushobozi yamusimbukana kwa muganga bakamubwira ubutabazi bw'ibanze kuko umwanya ari buze kumara aho hantu aryamye n'ubundi arapfa cyane kuko ushobora kuza na ambulance ikagerayo umuntu yamaze gushiramo umwuka kandi umuntu yakamwirukana tugabanye icyo babivugaho gusa ngewe rwose ndumva bikwiye yuko buri murenge ugomba kuba ufite ambulance ku buryo igihe cyose umuntu agiriye ikibazo mu murenge agomba kubona ubutabazi bwihuse. Hallo Halo. Ayi mu murenge nanone aya mafaranga ni menshi. Mu murenge imirenge tugira ni ingahe? Oya nanone oya ni ukuvuga ngo ntabwo bivuze ko buri murenge wagira ambulance. Ariko byibura barashobora kuyihamagara ikaza mu nyuma y'isaha cya 1:30. N'amasaha abiri kandi agera ugasanga ari n'iki njyewe ibyo ni ibintu nabonesheje amaso yanjye umuntu asamba mureba umwana turi kubwira polisi ubwire ko usuhuko ntabwo umuntu ko umuntu agiye bavuga ati ni ko itegeko rimeze kandi umuntu uraho ufite imodoka ashobora kureka gahunda yari agiyemo akavuga ati reka akirukankana umuntu kwa muganga reka twumve abantu kuri telefoni si wefe mano halo waramutse neza igitondo cyiza ingingo turi kuganiraho uri kuyumva ntabwo ukuri bakwiye kujya bareka wenda umuntu akageza umuntu kwa muganga mu gihe nyine akorera gusida aho ngaho kandi babiriye kuko hari igihe umuntu apfa bamuhagaze iruhande ngo ntabe ngo wabemeye kumukoraho ugasanga umuntu apfuye bamureba kandi wenda yari yakiyemo umwuka mbona ngo ko wenda bajya bareka umuntu akamujyana nyine yapfa nyine n'ubundi buryo warenga yapfa nyine ntamubazwe bakareka nyine n'ubundi bakabona ko nimba agisida yabaye ariko harimo abajya babaho kubera harimo abo bareka bagapfa kandi wenda bari kuvaho bari kujya bareka nyine ufite nk'imodoka bakamutwara nyine bakamugeza kwa muganga bakamuha ubuzima arakoze cyane ati uyu nguyu bakareka umuntu niba afite ubwo bushobozi yamutwara
kandi byagenda neza cyane. Kubera hari abantu rwose bapfa baguye aho hategerejwe mbihasi. Yes ano mwarutonera mwaramutse bo witwa Ruhinda. Ruhu wari warahuhurikiye? Nahamaze iminsi mfite akazi kenshi gatuma numva ariko simbuke. Imana ishimwe ubwo ufite akazi. Mama rero biriya bintu nabona mbabazanyamye cyane. Uko bivuze rero hari n'umuntu nyine kubona imodoka mugombi yacitse akaguru. Abakuye ipaki yapfuye kubera ko amaraso yari yamushizemo. Baramugonze acika akaguru arava amaraso. Kubera itemewe kumukura aho ngaho ngo nta n'ikintu yemewe kumukorera. Yarangije nyine ubuvuzi abantu bajya kumukoraho bakaba bati murahuzi batabiyatongera baraba bati nyine ubwo reka tubiyeke gutyo. Polisi yaje yashize nk'amasaha abiri. Kandi uri kumva umuntu iyo aza kubona ubutabazi bw'ibanze gufata bagatanga ubutabazi bw'ibanze akaba ari abagara ubuzima. Yego ibyo ni byo amategeko bashyiriyemo kuko abantu usanga ahubwo ariyo batuma umuntu ahuka kurusha uko bamubandamo. Uwashyizeho iryo tegeko kuko wowe ushobora kongeraho ukavuga ati uyu muntu ni n'umuntu wanjye reka mutabare vuba vuba. Hari n'abantu b'abaganga baba bagenda muri ino mihanda hadatandukanye hasa no kuvuga ubutazi ugasanga mbuze na risanse yanjye. Bambwiye umunsi mwiza telefone. Yego cyane kandi urakoze cyane. Ubwo muraduhamagara n'ubundi turi ku ngingo ivuga ngo ese mu gihe umuntu akoze accident undi muntu ari hafi aho ngaho afite imodoka wenda ni umuganga ese ntago bareba itegeko rivuga ngo uyu muntu amufashe amugeze kwa muganga byihutirwa mu gihe tubona ko kugira ngo ambulance igere ahantu accident yabereye ari ikibazo? Ikibazo uriya muntu araza kumupfuka hari urushinge afite hari serum afite. Ni ikibazo rero kubera ntabwo nanone leta yashyizeho icyo kintu imaze kubona yuko umuturage hari ukuntu atari buze no kumufata hari ututanda babashiraho ntakufite hari serumu bagushyiraho. Birinze rero ko umuntu yagwa mu modoka yawe ejo umuryango ukaba wamukubaza wamujyana gake nanone aha wamujyana gake wamutabara gurambiransi kuko nicyo ambiransi zibereyeho. So rero aha naho tugasanga n'ubundi ntawupfusha uwatabyaye kuko nanone kumbwira ngo umuntwarire mu modoka ninza niwe wajyaho. Ariko biragaragara yuko uyu muntu yishwe na akisida. Yishwe na akisida ariko wamujyanye atarashiramo umwuka kandi ambiransi yari kuhagera abaganga bakabanza bakamuha ubuvuzi bw'ibanze. None se ubundi buriya uramuha ubuhe? None se jareka nkubaze urimo urava hano ugiye i Musanze sibyo? Mugeze ahantu reka mvuge hehera mugeze Shyorongi habaye akisida bibaye ngombwa ko uwo muntu iyo akisida ibaye arakomeretse arababaye kandi biragaragara yuko naramuka hawe ubutabazi bw'ibanze byibura arakira. Hafi aho ngaho hagati ya Shyorongi hari ibitaro biri ruguru bya bindi byari bya covid sibyo? Nureba hepfo aho ngaho Rulindo umanutse ubwo hafi habaye haba sehashika ambulance nayo ihari na ambulance ya reserve ihari iri buze bateganyije ngo niba hari ahantu habaye akisida iyi ambulance iraza gutwara uyu muntu sibyo? Wowe urahageze ufite imodoka kumutwara ukamugeza kwa muganga agahabwa ubutabazi hari ikibazo kirimo cyane. Mbere yuko umugeza kuri ibyo bitaro uvuze nk'uko ubitondaguye ashobora gupfira iye nubwo kandi kuhava
nibibazo ndakora none se ko nubundi uhana ryamye ambirase kugira ngo izagere nubundi biri buze gufata umwaka itegeko rivuga yuko mu mutabariza mukamurekeraho zaba ari intege nyese z'iryo tegeko ntaga ari intege bashatse kurengera uriya muturage utwaye wa muntu wakoze accident katwumva abantu hano esime femano birabi ndakurahi karame hallo hallo birabi birabi karame karame ndakwemera niba shari ku gisozi urakoze rashe kanda bakurikira gatanu kuri gatanu kwemera cyane yego gatsiyane biriyane tsinda mukunda cyane na emi urakoze cyane natwe turakwemera ku gisozi bite bimeze neza hanyuma rero byabivugize imbangukira gutabara nyinshi hati niba imbangukira gutabara nyinshi asante sana asante murakoze jihadi jihadi hari umuntu mpamagara nkikanga ejo hari uwampamagaye ntwaye nari ndekuye feri yarankanze umuntu aguhamagara hirya ku musozi akaguhamagara nk'utabaza ajye muhamagara nk'abasuhuza abagukunda abantu hano byumva alo yesu waramutse neza igitondo cyiza igitondo cyiza nawe rwose cyane jihadi karame meze neza yego ni Trump mu Kagarama akabuze kabonetse ave byihora amakuru yawe tugaganye dore ntabwo mugifata abantu mu isaha ya mbere turabafata ahubwo ubwo ubutaraza ntabwo niyo ndi mu kazi bajyawe nuko uza mu minota ya nyuma dusuhuza uduciriye ariko uri mu bintu uri kuri moto kubera ndi kugenda nuko ari umuyaga ndi kuva mu kazi nibwo uri gutaha hari ibintu bintu bivuga biri kudusakuriza umuyaga ni serivisi ngaho turi kubyumva cyane noneho hari ikintu Brian yari avuze wenda buri murenge ukagira imbangukiragutabara ubu se aka kanya iyo bije suri shuwa ke hari alo Trump yagiye Trump yagiye nashakaga no kumubaza aho ba bantu bahereye nimba wagiye muri koma yarapfuye cyangwa uwari warabuze yabonetse umuntu wa nyuma twigendere aramutse turavugana nande nuzajya uduhamagara jya uduhamagara uri ahantu hatuje utari ku bintu byinshi utari kuri moto utari kugenda umeze neza utuje ngo nibwo tukumva neza ariko wabaye ute mwabaye mute mujye muhamagara muri ahantu hatuje rero ikintu njye mbona kuri aba bantu bahura n'ingorane cyangwa n'ibibazo mu nzira amakisida n'ibindi twaba tugendeye kubiriho kuko nawe ubwawe wabitagatifuza mbwira uwo muntu akuguyeho reka azajya agwa mu maboko ya ambiranse rwose nibyo byiza kuko nanone wirinde kugirana ibibazo n'ubuyobozi n'imiryango y'uwo muntu nyine aho ushobora kumfata jihadi mbura umunota umwe ngo mpfe yego wangeze imbere utarangeza niyo waba ugeje mu marembo yo kwa muganga wafungwa da aho rero niho hari iki hari ikibazo hari ikibazo leta rero ibyo yatekereje nibyo kuko ushobora kuntwara nkakugwaho kandi yaguye kuri ambulance bavuga ko babanje kumuha ubutabazi bwibanze bikanga bagerageje gutabara ubuzima bwe ariko byanze
so rero keretse ahubwo barebye ukundi ni nuwuhe muntu afite yagize impano arembye cyangwa aragaragara ku kihe kigero ku buryo umuntu yamujyana ahubwo bakagendera kuri ariko ry'umuntu umuntu yanegekaye itahire